Byiza wakoze subscribe kuri Nyayo TV show, nawe utarakora subscribe kingi kiri gihe cyo kuba wakora subscribe kugira ngo ubashe kubona ibiganiro bimwe na bimwe tugira twa uploadinga byacu bya buri munsi. Niba utarakora subscribe rero making a show yuko wakoze subscribe kugira ngo support yawe igaragare, na wamenye ko ejo bizaba bimeze, ejo nshobora kugafata cyangwa se boka kamfata na birashoboka, ariko ibintu byose byose no gufashanya kubera ko nukora subscribe uraba ukoze, uraba utanze support yawe ishoboka kubera ko nta kindi kiguzi twagusaba usibye gukora subscribe ugasharinga ibiganiro byacu ukanataka n'igitekerezo muri section comment, hanyuma ukatubwira niba ari icyo tugomba kuhindura muri video zacu tukagihindura, niba ari title y'ikintu runaka tukagihindura. Uyu munsi rero nifuza ko tuganira kuri Sunny. Sunny muramuzi mwese, banza namo ko ni umustari ndakeka mwese mwese mumuzi. Sunny rero ni umugore cyangwa se igitsina gore cyangwa se umukobwa wamamaye mu muziki nyarwanda, abenshi bamuzi ku ndirimbo Uri Kungora yakoranye na Bruce Melody, indirimbo yahitinze igihe kitari gitoya kandi kanarebwa cyane ku murongo wa YouTube, dore ko ari kubwo bwa mbere yinjiye mu muziki ariyo ndirimbo ya mbere yiwe yakoze. Na indirimbo rero yarebwe hafi miliyoni ya views, ibihumbi 990 urugumba ni hafi ya miliyoni. So ubu rero akaba ari igitsina gore ari kubarizwa mu gihugu cya Kenya, ariho yakomeje akazi kiwe, akaba ariho abana n'umwana wewe Keza. Abantu benshi rero muri iminsi ishize bamuzanye muri social media cyangwa se bakunze kumukoraho ibiganiro byinshi cyane bigiye bitandukanye, bavuga ngo Sunny yari uyu mwana, Sunny asana umwana kuri YouTube yamubyanye muri social media. Ariko Sunny we yaganiriye n'itangazamakuru, hari ikiganiro nabonye yakoze kwa Twitter Magic, avuga ukuntu kuzana umwana muri social media kuri we atabifata nk'ibintu birenze cyangwa se atabifata nk'ibintu bikomeye, ahubwo yashishikarije abandi kuzana abana bo muri social media kugira ngo umwana abandi batazabimukoresha atari ubyijya amahoko kajya bamburarura ku buryo burenze. Sunny rero yakomeje kugaragaza yuko umwana we yamutwite amutwise amezi 9 aramubyara aramukuza kugeza magingo angaya, umwana we akaba amaze kugira imyaka 15 ibura iminsi mike kugira ngo yuzuze imyaka 16. Murumva rero Sunny we yakomeje avuga ati njyewe umwana ninjye wamutwite, ninjye wamutwara inda, nta muntu wigeze aza kumfasha, undi ati nta n'umwe wigeze ampa indezo ku mwana we, rero namuzana muri social media icyo ngicyo ntabwo ari ikibazo kirenze cyane cyangwa se ibintu nafata ko byacitse, ahubwo agira inama abandi aravuga ati se ko njya numva yuko hari igihe kizagira bagashyira abantu amakompyuta yabo mu mitwe, ati noneho umwana wa niba bimukoreho utarabimukoreye utaramutoje izo social media bizagenda gute? Icyo rero ni ikibazo twagakwiye kwibaza, ese koko buriya birakwiye kuzana umwana muri social media ataragira imyaka 15 cyangwa? Aha ngaha muragenda muri section comment mutwandikire mutubwire niba bikwiye cyangwa niba bidakwiye. Ikindi rero Sunny mbega mu muzi nk'umuntu uri umustari, ariko ubu ngubu akaba yararokowe akaba yarinjiye umwuga wo gusenga Imana cyangwa se yarakijijwe. Mu bintu rero aherutse kugaragaza kuri Twitter Magic, we yavuze yuko ibintu byinshi yarabibonye, amafaranga yarabonye, yaryamye ahantu heza, ari amahoteli meza, arya ibyo byiza, anywa champagne zihenze. Yavuze ko ibyo byose rero nta kintu bimaze cyaruta Imana. Niyo mpamvu rero yiyeguriye Imana, yanigishije ijambo ry'Imana ku buryo butari busanzwe cyangwa se abantu batari bazi. Nsanga aho Sunny ni umuntu urenze kwemera. So urumva rero muri no minsi rero Sunny rero akaba ari yaraba umurokore, akaba ari kwiga hariya mu gihugu cya Kenya n'umwana we, akaba ari kwiga ubu ngubu dore ko yajyanye n'umwana we kwiga ururimi rw'Igishinwa hariya muri Kenya. Mbega mabona ko ubuzima nyine bukomeje kuba barabara. So murakoze cyane rero mwebwe twabanye namwe abanye natwe, mwakoze kudukurikira cyane no kudutega amatwi. Ibiganiro byo biracyari byinshi cyane, ariko ndashishikariza buri muntu wese uribuze kureba kino kiganiro, nyaboneka making ashobora kuba wakoze subscribe kugira ngo ujye ubashe kudukurikirana uko bwije n'uko bukeye, hanyuma ujye ubona ibiganiro tugenda twaprodinga. Tubibutsa yuko rero channel yacu Nyayo TV show izajya icaho ibiganiro kuva saa 12 n'igice, tugomba kuba twaprodinze ikiganiro buri munsi
uko Imana izajya idushoboza turajya twaprodinga ikiganiro. Ndagusabye rero niba utaratanga inkunga yawe, tanga inkunga yawe asiga dukomeze. Ciao ciao.